tuzirikane amasomo Kiliziya umubyeyi wacu yadutegure ku cyumweru cya 15 gisanzwe umwaka B. Muri kumwe na Padiri Emmanuel Twagirayezu, umupadiri wa diyosezi ya Nyundo. Amasomo tuzirikana. Isomo rya mbere turasanga mu gitabo cy'umuhanuzi Amosi, umutwe wa 7, umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 15. Zaburi idufasha kuzirikana iryo somo ni Zaburi ya 85, udukubo 84. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa Pawulo mutatu bandikiye Abanyefesi, umutwe wa 1, umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 14. Ivanjiri yanditswe na Mutagatifu Mariko, umutwe wa 6, umurongo wa 7 kugeza ku murongo wa 13. Nimuze dusingize Imana yo yaduhaye imigisha y'amoko yose. Nihasingizwe Imana se w'Umwami wacu Yesu Kristo, yo yadusesekajeho imigisha y'amoko yose, imigisha ituruka kuri Roho mu ijuru ku bwa Kristo. Abanyefesi umutwe wa 1 umurongo wa 3. Mbega igisingizo cyiza cya Pawulo Mutagatifu. Pawulo Mutagatifu yari yaranyuzwe n'ibyiza bikomoka ku Mana, yari yaranyuzwe n'umugisha Imana yamuhaye, yari yaranyuzwe n'Imana ubwayo. Niko gutaraka yanga kubyihererana, abyandikira abakristo bo muri kiliziya ya Efezi, abaratira gusingiza Imana kugira ngo nabo bajye bayisingiza. Muvandimwe, iyo unyuzwe n'ibyiza Imana ikugirira urayisingiza. Pawulo Mutagatifu akunze kugira amagambo meza cyane akoresha ataka Imana, amagambo meza cyane akoresha ahimbaza Imana ayishimira. Uyu munsi impamvu atanga z'ibyishimo bye ni uko Imana yadusesekajeho imigisha y'amoko yose ku bwa Kristo. Kidutuye imbere y'ihangwa ry'ibiriho byose kugira ngo tuzayihore imbere mu rukundo turi intungane n'abaziranenge. Kandi ibyo byose idukorera niko yabyishakiye ku buntu bwayo kubera ineza yayo. Ntibidukorera kubera ubuhangange cyangwa ubuhanga bwacu. Imana yaratwitoreye iduhunda ingabire z'amoko yose. Iki cyatuma twe tutayisingiza. Twigire kuri Pawulo Mutagatifu tuyisingize, tuyirate, tuyiratire abatayizi, tuyivuge ibigwi, tuvuge ibyo yadukoreye. Muvandimwe, ese wowe hari icyo wasingiriza Imana? Ese wowe hari icyo washimira Imana? Ese wowe nta mugisha Imana yaguhaye? Ukurebe iburyo bwawe, urebe ibumoso bwawe, urebe mu mateka yawe, urebe mu muryango wawe, urebe mu buzima bwawe bwa buri munsi, urebe mu baturanyi bawe n'ahandi. Urasanga nawe hari byinshi wasingiriza Imana, maze nawe nka Pawulo Mutagatifu ugeze igisingizo cyawe ku Mana. Nuranyuzwa gukora ibyo byose, ushobora nawe guterura usingiza Imana ugira uti, nihasingizwe Imana se wa Yesu Kristo yambeshejeho, nihasingizwe Imana se wa Yesu Kristo yampaye umufasha mwiza, nihasingizwe Imana se wa Yesu Kristo yampaye urubyaro, nihasingizwe Imana se wa Yesu Kristo yampaye ababyeyi beza, nihasingizwe Imana se wa Yesu Kristo yampaye inshuti nziza mu buzima, nihasingizwe Imana se wa Yesu Kristo yaduhaye ibidutunga, nihasingizwe Imana se wa Yesu Kristo yangize umusaseridoti, nihasingizwe Imana se wa Yesu Kristo yakoze byinshi mu buzima bwanjye. Buri wese nazamure igisingizo cye imbere y'Imana. By'umwihariko kuri iki cyumweru cya 15 mu byo mu bisanzwe turasingiriza, turasingiza Imana
yo itora abahanuzi nka Amosi ikabadutumaho kugira ngo badukebure batwereke inzira nziza igeza ku Mana. Kuri iki cyumwe turasingiza Nyagasani Yesu Kristu, we utora intumwa akazidutumaho kugira ngo tugarukire Imana, kugira ngo zitwirukanemo roho mbi, kugira ngo zidusige amavuta, zidukize uburwayi. Ni amahirwe, ni umugisha kubona ijuru ritwibuka rikaza kubana natwe. Imana ishimwe iyo itwoherereza abahanuzi. Ariko se umuhanuzi ni muntu ki? Mu izina rishya kimwe no mu bya kera, umuhanuzi ni umugabo cyangwa umugore uvuga mu izina ry'Imana ayobowe na Roho Mutagatifu, agasobanura umugambi w'Imana kandi akagaragaza icyo Imana ishaka akurikije nanone ibiriho icyo gihe. Umuhanuzi atera inkunga akanashyira ahagaragara amabanga y'imitima rimwe na rimwe, ndetse akavuga n'ibizaba. Mu isezerano rya kera hari abahanuzi batowe n'Imana ikabatuma ku muryango wayo kugira ngo bawugire inama, bawukomeze, bawufashe kugarukira Imana igihe wayobye. Hari n'abahanuzi batorwaga ibwami kugira ngo bajye bahanurira umwami. Abahanuzi b'umwami bari bashinzwe guhanurira umwami ibyiza gusa, mbese ibyo umwami yifuza kumva. Twavuga ko bari ingirwa abahanuzi. Namwe murumva ko rimwe na rimwe bamubeshyaga, bakamubwira ibinyoma, bakamuhisha ukuri, kuko rimwe na rimwe ukuri kuraryana. Mu isezerano rishya naho havugwamo abahanuzi batari bake. Ijambo umuhanuzi rivugwa mu isezerano rishya inshuro 144. Inshuro 126 ijambo umuhanuzi rivuga abahanuzi mu isezerano rishya naho havugwamo abahanuzi batari bake. Ijambo umuhanuzi rivugwa mu isezerano rishya inshuro 144. Inshuro 126 rivuga abahanuzi bagenura abo mu isezerano rya kera. Inshuro 21 niho ijambo umuhanuzi rivugwa riganisha kuri Yesu, kuri Yohani Batista no ku bandi bakristo mu ikoraniro rya mbere. Amazina ya bamwe mu bahanuzi bo mu isezerano rishya arazwi. Hari nka Agabo amurikiwe na Roho Mutagatifu uhamye ko inzara ikaze igiye gutera ku isi yose, ariyo yateye ku ngoma ya Claudio. Tubisoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa umutwe wa 11 umurongo wa 28. Muri kiliziya ya Antiyokiya hari abahanuzi n'abigishaga aribo Barinaba, Simeoni bitaga umwirabura, na Lusiyusi w'i Sireni, Manaheni wari wararanywe n'umwami Herodi na Sawuli. Tubisoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa umutwe wa 13 umurongo wa 1. Yuda na Silasi nabo bari abahanuzi bagaragara barimo bahugura banakomeza abavandimwe. Tubisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa umutwe wa 15 umurongo wa 32. Mutagatifu Luka yongeraho n'umukecuru witwa Ana wari umuhanuzikazi. Tubisoma mu Ivanjili ya Luka umutwe wa 2 umurongo wa 36. Ese njyewe cyangwa wowe waba umuhanuzi? Twese abahawe isakaro rya batisimu twahawe kugira uruhare ku butumwa bwa Kristo, we musaseridoti, umuhanuzi n'umwami. Niba narabatijwe, ndi umuhanuzi. Niba warabatijwe, uri umuhanuzi. Turi abahanuzi igihe twumva ijwi ry'Imana rituvugiramo, tukihutira gushyira ugushaka kw'Imana mu bikorwa, cyane cyane igihe dutoza abandi gukora ugushaka kw'Imana. Urumva rero ko ushobora kuba umuhanuzi mu rugo rwawe, ushobora kuba umuhanuzi aho utuye, ushobora kuba umuhanuzi aho ukora, ushobora kuba umuhanuzi aho ugenda n'ahandi. Ingabire y'ubuhanuzi ni ingabire Paul Mutagatifu ashishikariza abakristo guharanira, kuko ari imwe mu zirusha izindi akamaro. Tubisoma mu ibaruwa ya mbere Paul yandikiye Abanyakorinto
umutwe wa cumi na kabiri umurongo wa cumi. Murumva rero ko ingabire y'ubuhanuzi itahawe abahanuzi bo mu isezerano rya kera gusa nka Izayi, Eliya, Elisha, Yeremiya, Daniyeli n'abandi bazwi, ahubwo ni ingabire itangwa mu bihe byose, kuko buri gihe umuryango w'Imana uba ukeneye inama, uba ukeneye kuyoborwa, uba ukeneye gukeburwa. Ingabire y'ubuhanuzi ni ingabire dukwiriye kwifuza kurusha izindi, nk'uko Pawulo Mutagatifu abitugiramo inama agira ati: muharanire ingabire za Roho Mutagatifu, cyane cyane iy'ubuhanuzi. Tubisanga mu ibaruwa ya mbere Pawulo yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa cumi na kane umurongo wa mbere. Kuba ariko ufite iyi ngabire si ikimenyetso cy'uko washyikiriye ubutagatifu, kuko uyikoresha nabi bifite ingaruka mbi. Yesu Kristo Umukiza n'Umucunguzi wacu abivuga muri aya magambo ati: benshi bazambwira uwo munsi bati, ese ntitwahanuye mu izina ryawe? Ubwo nzababwira nti, sinigeze mbamenya mwa nkozi z'ibibi mwe. Tubisanga mu Ivanjili ya Matayo umutwe wa karindwi umurongo wa makumyabiri na kabiri kugeza ku murongo wa makumyabiri na gatatu. Abakristu bavandimwe, mwiyumvamo ingabire y'ubuhanuzi. Buri gihe mujye mwibuka ko igihe kizagera mugasobanura uko mwakoresheje ingabire mwahawe. Tubisoma muri Matayo umutwe wa makumyabiri na gatanu umurongo wa cumi na kane kugeza ku murongo wa mirongo itatu. Ibyo bizatuma murushaho gukoresha neza iyi ngabire, ku buryo kuri uwo munsi buri wese azavuga ati: ubutungane bwawe sinabuhishe mu mutima wanjye, namamaje ubudahemuka bwawe n'umukiro uguturukaho, sinahishahisha ineza n'ukuri byawe imbere y'ikoraniro rigari. Tubisanga muri Zaburi ya mirongo ine umurongo wa cumi na rimwe. Maze Yesu nawe azagusubiza ati: nuko umugaragu mwiza kandi udahemuka, wabaye inyangamugayo mu bintu bikeya, nzagushinga ibisumbyeho, ngwino wishimane na shobuja. Tubisanga mu Ivanjili ya Matayo umutwe wa makumyabiri na gatanu umurongo wa makumyabiri na gatatu. Ese umuhanuzi ahanurira iwabo gusa cyangwa ashobora no gutumwa ahandi? Yego, umuhanuzi ushobora gutumwa ahandi. Mu isomo rya mbere dusanga mu gitabo cya Amosi umutwe wa karindwi umurongo wa cumi na kabiri kugeza ku murongo wa cumi na gatanu, twumvise uburyo Imana yatoye Amosi, imukura inyuma y'amatungo, imukura muri Yuda, imujyana guhanura umuryango wayo muri Isiraheli. Imana yatoye umuhanuzi Amosi, kandi natwe Imana niyo dutora ikaduha ubutumwa. Amosi yiyoreraga amatungo, ntiyigeze aba mu matorero y'abahanuzi, ahubwo Uhoraho yamukuye mu matungo ye muri Yuda, Uhoraho amwohereza guhanurira muri Isiraheli. Tubisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Amosi umutwe wa karindwi umurongo wa cumi na kane. Mu gihe cy'ubuhanuzi bwa Amosi cyari igihe cy'ubukungu n'uburumbuke muri Isiraheli. Byagaragariraga mu mazu meza yubakagwa, ibikoresho byose byabazwaga mu biti by'akataraboneka, kandi bakabitakaho imirimbo yabajwe mu mahembe y'inzovu. Abakire biberaga mu birori, mbese nko mu bihugu bimwe, mbese nk'uko byari bimeze mu bihugu bimwe mbere y'uko icyorezo cya COVID kiza. Abakire birirwaga bagaramye mu ntebe nziza no mu mariri anepa, bagacurangirwa ibyuma biririmba, mu gihe ku rundi ruhande habaga hari abantu bicwa n'inzara. Ibyo rero Uhoraho Imana yacu ntashobora kubyihanganira, niyo mpamvu atora Amosi akamutuma guhanurira umuryango wa Isiraheli ngo wisubireho ugarukire Imana. Ni iki tugomba kwitwaza igihe Imana idutumye? Ni iki tutagomba kwitwaza? Icya mbere, igihe ugiye mu butumwa uzirinde kugenda wambaye amakanzu abiri. Kirazira kujya mu butumwa bwa Yesu wambaye amakanzu abiri.
Tubisoma muri Mariko umutwe wa gatandatu umurongo wa cyenda. Kwambara amakanzu abiri bisobanura kugira amatwara abiri avuguruzanya ubukristo n'ubupagani, amasengesho n'amateshwa avana no kwiyoberanya. Icyo gihe ibyo wigisha ntibihura n'ibyo ukora. Hari Abanyarwanda bavuga ko uwo muntu aba afite indimi ebyiri cyangwa bakamwita kimwamwanya. Mukristo mwa Yesu, irinde kwambara amakanzu abiri igihe ugiye mu butumwa bwa Yesu, kandi ikindi gihe cyose ujye wirinda kwambara amakanzu abiri, kuko burya umukristo aho ari hose ahora ari mu butumwa bwa Yesu. Icya kabiri, igihe ugiye mu butumwa bwa Yesu uzibuka gutwara inkoni. Tubisoma muri Mariko umutwe wa gatandatu umurongo wa munani. Nawe ujye mu butumwa bwa Yesu atitwaje inkoni. Ushobora kwibaza ngo inkoni y'iki, cyo gukoza iki? Mu rugendo rw'ubutumwa kwitwaza inkoni biraduhagije kugira ngo nitujya kugwa tuyisunge. Erega iyo nkoni ni umusaraba tugendana tukawurangamira, ukatwibutsa umusaraba wa Yesu Kristo udukomeza aho twari tugiye gucika intege. Icyo giti cy'umusaraba kitubere inkoni y'urugendo turimo tugana mu ijuru. Icya gatatu, igihe ugiye mu butumwa uzibuke kwambara inkweto. Tubisanga muri Mariko umutwe wa gatandatu umurongo wa cyenda. Nawe ujye mu butumwa bwa Yesu atambaye inkweto. Irinde kujya mu butumwa bwa Yesu wambaye ibirenge. Kwambara ibirenge birasebetse, ni igisebo, ni ikimwaro ku muntu uri mu butumwa. Niba ugiye mu butumwa, shakisha inkweto. Erega izo nkweto nazi nta kindi zisobanura umwete wo kugeza ijambo ry'Imana. Ni umwete wo kugeza inkuru nziza y'amahoro. Nicyo gisobanuro Bibiliya iduha. Dusanga mu ibaruwa Pawulo yandikiye Abanyefesi umutwe wa gatandatu umurongo wa cumi na gatanu. Iyo umwete ubuze, intama zirayoba zigatatana, ikirura kikazimira bunguri. Icya kane, igihe ugiye mu butumwa bwa Yesu uhoka ku by'isi, kuko Yesu ubwe yateganyije uko tuzabaho. Tubisanga mu ivanjiri yanditswe na Mutagatifu Mariko umutwe wa gatandatu umurongo wa munani. Yesu mu ijambo ry'ivanjiri yabitubwiye muri aya magambo ati, nta mugati, nta ruhago, nta biceri mu mukandara, ahubwo urugo rwose muzinjiramo bazabakira. Bakristo bavandimwe, amasomo cy'icyumweru cya cumi na gatanu gisanzwe muri makeya adushishikariza gusingiza Imana, gusingiriza Imana ibyo idukorera, ndetse no kwemera kwakira ubutumwa Imana iduha. Nyagasani Yesu naba ni namwe. Mwari kumwe na Padiri Emmanuel Twagirayesu, umupadiri wa Diyosezi ya Nyundo ukorera ubutumwa muri Paruwasi ya Crete Congo Nil.